Nshuti bakunzi bacu, twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro atangwa na Nyagasani. Nk'uko bisanzwe, dusanzwe tubagezaho inkuru z'abantu b'ibyamamare, yaba abakiriho n'abatakiriho, yaba abo imbere mu gihugu cyangwa no hanze y'u Rwanda. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho amwe mu mateka y'umugabo ukomeye cyane, utakiriho ariko, witwa Rukara rwa Bishingwe. Ku wa 1 Mata 1910 nibwo Rukara rwa Bishingwe yivuganye umupadiri wakomokaga mu Bufaransa witwaga Paul Loupias, amutsinda kuri Nyabungo mu Burera. Uwo munsi Rukara yari yitabye Padiri Loupias ngo asobanure uko yaranduye imbago abazungu bari barateye mu masambu y'Abarashi Rukara yakomokagamo. Bamaze guhura, umuzungu yasuhuje Rukara ngo yambu, undi amwihanangiriza kutazongera kumusuhuza atyo kuko Rukara yavugaga ko yambu ari ukwamburwa abana. Ibi Loupias yabifashe nk'agasuzuguro, aba amukubise urushyi, maze Rukara azabiranwa n'uburakari, aba yadukiye padiri amuta ku munigo kugeza aheze umwuka. Rukara rwa Bishingwe utarajyaga imbizi n'abazungu yahise ashyirwaho igihano na Rezida y'Ubudage yitwaga Guvodus, abifashijwemo n'abayobozi bo mu Nduga bari abatoni ba Musinga, bemera guca Rukara mu gihugu bagamije kwigarurira akarere kose nk'ikiguzi cy'ibyo Rukara yakoze, nk'uko inyandiko ya Villers Emmanuel igaruka cyane ku ruhererekane rw'amateka y'u Rwanda kuva mu 1867 kugeza mu 1994 abigaragaza. Mu nanga ya Sebatunzi yanasubiwemo n'umukirigitanyi Munyakazi Deo, bagaruka ku buryo Rukara akimara kumenya ko atumijwe n'umuzungu bo bitaga Rugigana, yakenze ko ishyamba atari ryeru, maze ahamagara umuzungu we Nyirinkwaya amutumaho imitwe y'ingabo ze zose zarimo Abakemba, Uruyenzi, Abemeranzigwe n'Urukandagirana. Atereka intango maze arabibatekerereza, anabihanangiriza kutazamuterekera nagera i Burayi. Imitwe y'ingabo yose yarataratse irivuga, isezeranya Rukara kutamuta mu nama, ariko ubwo Rukara yatangiraga gushyamirana na Loupias bapfa ko amubwiye ngo yambu kandi yarayifataga nk'igitutsi, maze na Loupias agashinja Rukara kumusuzugura, bahise batana mu mitwe maze umuzungu asumira Rukara amukubita ikirato amutera n'ikofe, ya mitwe y'ingabo yose ikwira imishwaro. Umwe muri izo ngabo witwa Manuka ngo yahise ahindukira akubita icondo ry'ingabo uwo muzungu, amuhirika kuri Rukara, maze Rukara aramwigaranzura amuta ku munigo kugeza ubwo aheze umwuka, niko kwivuga agira ati: "Ndakwishe intahana butatu ya Rutamu nyir'urugi ruvuga nk'indamutsa, ndakwishe ndi se wa Nyirinkwaya." Rukara rwa Bishingwe wakundaga kwiyita Urwikunduro urwa Semukanyi intahanabatatu, yahise ahungana n'ingabo ze zose bahungira i Bufumbira. Rukara yishwe agambaniwe na Ndungutse. Hadaciye kabiri bahungiye mu Bufumbira. Umwe mu bagaragu ba Rukara yaramusuye amutura inzoga mu kibindi, maze amutekerereza ko mu gihugu himye umwami mushya, maze Rukara amusubiza ko n'ubundi nta maramuko y'iw'abandi hamunaniye. Abaza uwo mugaragu ati: "Uwo mwami Wimye yitwa nde? Ni ko kumusubiza ko himye Ndungutse kuri Rutangira. Rukara yahisemo kuva ishyanga akagana Ndungutse yishingikirije ko se na sekuru bahatswe n'umwami. Rukara yasabye Ndungutse kumurinda Abazungu kuko yanganye na bo. Ndungutse yasubije Rukara ati: "Narabimenye ga Rukara, humura ndabakurinda." Bukeye Ndungutse yohereje urwandiko n'Abazungu bamusaba kuzamufatira Rukara. Nubwo Nyirinkwaya yaburiye Rukara ko yaguzwe agiye kwicwa, Rukara yamusubije ko atagiye kugwa mu gihuru, ko yemeye kwicwa agahorwa umuzungu yahotoye. Ubwo Ndungutse yatumyeho Rukara ngo babuguze. Bakibuguza Rukara yubuye amaso abona mu ntazi z'urugo uwitwa Pawulo arahindutse. Rukara ati: "Yampaye inka, yampaye inka bya Bishingwe! Ese Ndungutse nawe koko ngibiriya ibyo nanganye na byo biraje." Ndungutse ni ko kumusubiza ati: "Humura ndabikurinda." Rukara ati: "Ntabwo ukibindinze ahubwo wantanze mba ndoga umwami." Uwo Pawulo yaje bwangu agize ngo arasuhuza Rukara muri ya ndamukanyo ngo "Yambu!" Maze Rukara ati: "Yambu nayanganiye na sobuja." Igitero simusiga cyari kizanye na Pawulo cyataye Rukara muri yombi ariko asiga avumye Ndungutse ati: "Ntukime i Rwanda ndi umucyaba. Ndagiye urw'igikundiro rwa Semukanya ngiye kwishyura icyo nakoze, ariko uwo uzishyura icyo utakoze." Rukara ageze mu Ruhengeri aho yagombaga kunyongerwa yongeye kubwira Yambu maze asubiza ko adashaka kwamburwa abana be. Abajijwe uwishe umuzungu ati: "Nawe banza umwibwire numvise ngo muzi kwandika kandi ibyo ubimbariza iki?" Abari aho bose bahamije Rukara ko ari we wishe umuzungu maze ababwira ko n'ubundi bamubarizaga ubusa ko ari we wamwishe kandi atabiguraho. Rukara rwa Bishingwe yasezeye abana be n'ingabo ze ariko asaba umuzungu kutamukorera ku bana kuko agiye gupfa ari umwe nk'uko na we yishe umwe. Yakikijwe n'abasirikare imbere n'inyuma maze ajya kunyongwa, ariko mbere yo kumugezayo bivugwa ko yabanje kwisasira babiri. Amateka avuga ko Rukara yaremeye yanyonzwe mu mugozi agapfa, ariko Abazungu bakabanza kugira ubwoba ko atapfuye, niko kuzana muganga aramupima aba ari we wemeza ko yapfuye. Ngayo nguko, ngayo ay'uwo mugabo witwa Rukara rwa Bishingwe wishe umuzungu. Nk'uko musanzwe mubizi, mbibutsa gukora subscribe, share na comment. Murabeho, mugire amahoro y'Imana, murakarama.